Dutangiranye n'umusore witwa Isimayeli waje gukunda umukobwa witwa Madamu Samaka. Uyu mukobwa hejuru igice kimwe yari umuntu, ariko hasi yari ifi. Inkuru rero reka nyibagezeho y'umusore witwa Isimayeli waje gukunda umukobwa witwa Madamu Samaka. Byaje kugenda ute? Iby'urukundo rwabo ni amarira, ni agahomamunwa, uraza kubyiyumvira. Ahangaha ni kuri YouTube channel yacu yitwa Inkuru Nshyashya TV. Wowe wibuka gukanda subscribe, like, share na comment, ibyo birahagije. Inkuru nayise "Urukundo rutarenga amazi". Mu gitondo gituje, izuba ryacaga buhoro buhoro, ryacaga hejuru y'amazi ndetse mu ishyamba ryijimye cyane. Abasirikari ba NYSCO bari bahagaze mu mazi. Bamwe babona ibidasanzwe, abandi bafite ubwoba, abandi bafite amatsiko. Ariko hagati yabo bose hari umusore umwe wari ucecetse, acecetse cyane. Umutima we wari mu rugamba rutagaragara. Izina rye yari yitwa Isimayeli. Ishumayeli yari umusirikare w'umunyamurava, uzwiho umutima mwiza n'ubutwari. Ariko icyo abandi batamenyaga ni uko yari afite ibanga rinini rikomeye cyane. Yari afite ibanga ryitwa urukundo rutangaje yakundaga Madamu Samake. Madamu Samake ntiyari umuntu usanzwe. Yari umukobwa w'amazi ufite isura y'umuntu, ariko umubiri wo hasi ugahinduka isamaki nziza irabagirana. Benshi bamwifuzaga kumwica, abandi bakamwanga, abandi bakamutinya, ariko Ishimayeli we yaramukunze. Nawe unyumvira urukundo yabonye bwa mbere mu ijoro ari wenyine, aramwitegereza ku nkombe z'uruzi, ararira amarira arimo urumuri. Yaravuze ati: "Ndi umuvumo w'isi n'amazi, ntawashobora kunkunda." Uwo ni Madamu Samake. Isimayeli yaramusubije ngo: "Niba isi kwanga, umutima wanjye uragukingukirira, cyangwa umutima wanjye uragufungukiye." Uwo munsi urukundo rwabo rwabaye ibanga. Bahuriraga nijoro, bakaganira, bakarira, bagaseka. Ishimayeli yaramwigishaga, akamwigisha gusenga Imana y'abantu. Madamu Samake amwigisha kumva amajwi y'amazi n'ibiremwa bitabonwa n'amaso. Ariko urukundo rufite umwiryane, urukundo rwabo rwari rufite umwiryane. Umunsi umwe ubuyobozi bwa NYSCO bwamenye ko hari ikiremwa cy'amazi gitera impungenge abaturage. Itegeko bararisohoye rivuga ngo igomba gufatwa cyangwa kigatwika. Icyo kiremwa kigomba gufatwa cyangwa kigatwikwa. Ishimayeli yarabyumvise, umutima urameneka, umutima uramurya, agahinda karamurya, amarira aratemba. Mu mutima we yumva abuze amahoro, ndetse muri we yumva abuze icyo yakora. Mu gitondo kigaragara nanone, Madamu Samaki yari yakomerekejwe n'abantu, nk'uko muri kubibona kuri iyi foto. Bagaragaje kumwica, bagerageza kumwica. Amazi yaramwangiye, imbaraga ze zarashize. Isimayeli yamubonye arimo arohama, amufata amaboko ye, amurinda amasasu, amurinda amagambo y'abantu y'intonganya. Yaravuga ati: "Uwo mukobwa w'ikintu runaka nimumwice, kuko niko itegeko ryasohotse. Uyu nguyu yazatwangiriza, tubaye tumuretse ibiremwa byinshi ngibi byazavuka." Abandi basirikare baratangara. Ese ni iki akora? Ni ikihe kiremwa kibi ngiki? Reka tugire ute? Reka tukicire muri aya mazi. Shimayeli arataka cyane, ijwi rye ryuzuye amarira: "Niwe nkunda, uyu Madamu Samaka, uyu Madamu Samaki niwe mutima wanjye." Madamu Samaka aramureba, arangije aramwenyura bwa nyuma, amarira atemba ku maso he. "Urukundo rwawe rwarankijije, rwankijije umutima, ariko nturushobora kundwara mu isi yawe." Ntawe unyumvire byaje kugenda uterera. Arangije amufata ku ijosi, amubwira buhoro buhoro ati: "Nzakwibuka iteka, Ishimayeli." Uwo ni Madamu Samake wabwiraga Ishimayeli. Mu gihe Ishimayeli agerageza kumushyira mu mazi, ibitangaza biraba. Amazi arakangarana, amafi arasimbuka, umuyaga urahinduka, ariko umubiri wa Madamu Samake uragenda ucika intege. Arongera avuga ijwi rishira riti: "Ntuzigere wicuza kuba warankunze." Maze arahumeka bwa nyuma mu maboko ya Ishimayeli. Ishimayeli apfukama mu mazi, arataka, ararira nk'umwana mutoya. Abasirikari bose baracecetse, ntawigeze avuga ijambo. Amazi y'uruzi yavanzwemo n'amarira yiwe. Bamushyinguye mu mazi nk'uko yabimusabye. Kuva uwo munsi, Ishimayeli ntiyongeye kuba wa musore useka. Yaracecetse, ajya kureba, ajya kure y'abantu. Buri joro akicara ku ruzi avugana n'amazi. Abaturage bavuga ko nijoro uruzi ruririmba, amafi akegera inkombe, kandi umusore umwe wambaye umwenda wa NYSCO yicara akarira cyane, akavuga ati: "Madamu Samake, ndagukumbuye. Madamu Samake, wari byose kuri njye. Madamu Samake, kuki wansize?" Ati: "Madamu Samake, kubera ko wansabye ko nagomba kuzicuza kuba naragukunze, reka nkubwire ko ibintera uyu mutima wose, agahinda, ishavu, nta kindi cyose bituma ngutekerezaho amanywa na nijoro. Ndagukunda, ndagukunda, Madamu Samake." Urukundo rwabo ntirwarangiriye mu buzima, rwabaye umugani w'amarira n'igitangaza. Niba wifuje nguhereza igice cya kabiri cy'iyi nkuru, nakiguhereza cyane rwose. Ndabakunda cyane cyane. Iyo babagezagaho iyi nkuru ya Madamu Samaki na Shimayeri ni Fabien. Ndizera neza ko ugiye kuduhereza subscribe nta mutima mubi na like kuri iyi video. Mani ikomeze ikundebera icyoroshye. Ciao.